Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi nongeye kubasuhuza, muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Natumiye rero abagabo babiri barimo Padiri Fortunatus Rudakemwa uba hariya muri Canada. Natumiye kandi Joseph Mushyandi wo mu Bufaransa. Joseph Mushyandi ni umunyamategeko, ni umuntu rero ujijukiye mu bintu byinshi cyane. Mwiriwe Padiri. Mwiriwe Bwana Gaspard. Mushyandi nawe wiriwe. Mwiriwe Gaspard. Murakoze no kuba mwitabiriye iki kiganiro. Iki kiganiro nagitumiye nkurikije ikiganiro cyatanzwe na Benzinge, Boniface Benzinge yagitanze kuri radiyo Indahingoma. Icyo kiganiro ariko cyatumye abakunzi ba radiyo Inkingi benshi bambwira bati uriya muntu ibintu yavuze radiyo Inkingi yagombye kugira icyo bivugaho, igatumira abatumirwa kugira ngo turebe ukoraho kuri, kuko mu bintu Benzinge yavuze harimo abantu benshi babyibajijeho. Reka rero Padiri ngo ijambo, icyo kiganiro ngira ngo waracyumvise Padiri, wakivuzeho iki aho Benzinge yavuganaga na Kayumba Rugema ejo bundi ku munsi mukuru wa demokarasi kuri 28 z'ukwa mbere muri 2021? Urakoze Bwana Gaspard kumpa ijambo. Ikintu cya mbere cyantangaje ni izina, inyito bahaye ikiganiro cyabo. Barakise ngo kuri 28 z'ukwa mbere 1961, umunsi w'icuraburindi, induru ndende n'imiborogo, inkongi, imihoro, kajugujugu n'impiri. Ibi narabibonye ndavuga ntese nibyo ndi gusoma cyangwa ibi bintu ni ibiki? Ibi byose bavuga nta cyabaye ku itariki ya 28 Mutarama 1961. Ekireka baba bavuga abatutsi bamwe na bamwe batashakaga repubulika, bakaba batarashakaga gutegekwa n'abahutu, habe yewe no gusangira ubutegetsi n'ibindi byiza byose by'u Rwanda, nabo bagahunga ku bushake bwabo, nta n'ubariye urwara. Niba ari ibyo bashaka kuvuga hamwe n'ibitero by'inyenzi, wenda bashobora kuba bari mu kuri. Ariko rero ari mwe Gaspard na Bwana Joseph n'abatwumva baribuka muri iyi minsi ya vuba Rugema avuga ngo inkotanyi ntizishe. Nibutse ko yabivuze n'ibintu ntibyantangaje, ariko ni ibinyoma. Iyi nyito bahaye ikiganiro cyabo n'imvugo nyandagasi, ntabwo byari bikwiye rwose. Urakoze Padiri. Mushyandi ngira ngo ntabwo ndi mu ijambo mu kanya, ariko Padiri igihe gifite watubwira Benzinge ni muntu ki ko wakomeje gutohoza bari abantu bari begereye ibwami bari bukuru? Benzinge Boniface ni muntu ki? Benzinge, mbere yo kugira icyo muvugaho, reka mbanze mvuge iki kiganiro yahaye Kayumba Rugema kuri ya radiyo Indahingoma. Nkimara kumva amagambo ya Benzinge, ikintu cya mbere cyanje mu mutwe ni amagambo y'intumwa Pawulo Mutagatifu mu ibaruwa yandikiye Abanyafilipi, umutwe wa 3 umurongo wa 19. Aranditse ngo inda yabo niyo bagize imana yabo, bikuriza ni ukuvuga biratira
mu byagombye kubatera isoni, baharanira iby'isi gusa. Ncyumva amagambo ya Benzinge nahereye ko nibuka ibi ngibi Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyafilipi. Kuki ari byo nahereye ko nibuka? Nuko ikiganiro kigitangira, Rugema yihutira kuvuga ngo Benzinge ni umuzukuru wa Nyamuhemba wa Kajeje. Uyu Nyamuhemba akaba yari umugaba mukuru ndakeka w'ibitero 41 muri 42 umwami Rudahigwa yamaze ku ngoma. Ubwo rero kujya kuvuga ibi bisekuruza bya Benzinge kwari ukugira ngo akangaranye abagiye kumva icyo kiganiro, bagire bati dore indwanyi, dore umunyentambara, ibyo avuga ntihagire ugira icyo yongeraho. Ibi bitero by'umwami Rwabugiri n'abami bamubanjirije ni ibintu bibi cyane mu mateka y'u Rwanda. Nibyo byatumaga mu Rwanda hahora inzara, hahora n'amapfa, n'abantu bapfa. Kubera ko abasirikare abantu babaga bagiye kurwana se? Abantu babaga bagiye kurwana, kandi abo bagiye kurwana bakagomba gutungwa. Bake basigaye bagakorera abo bagiye kurwana. Hanyuma rero inzara zigahoraho kubera iyo mpamvu, kubera ko abo sirikari aho banyuraga ahenshi bahateraga itabi, basahuraga ibyo kurya, hari abantu babyikoreraga. Mbega abanyarwanda nta gihe bari bafite icyo kwikorera. Ni kimwe mu byatumaga mu Rwanda hahora inzara. Hanyuma iyo bavuze ibi bitero baravuga ngo ni ibyo kwagura u Rwanda. Kwagura u Rwanda ni ikintu cyiza, ariko intambara ntabwo zari ngombwa. Niba hari igihugu cyagutse kuri iyi si ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko abazi amateka bazi ko Leta 13 za mbere ntabwo zagiye gutera kuyogoza Leta zirenga 30 zindi zisigaye. Bagiye bumvikana, igihugu kiraguka nk'uko cyagutse ubu kugeza n'ubu. Iki gihe cy'Abanyiginya, ingoma yarutaga izindi zose yari ingoma ya Mashira mu Nduga. Tuzi ukuntu Mibambwe wa mbere, niba ari Mibambwe wa mbere yishe Mashira, barashyingiranye, bashoboraga kumvikana igihugu kikaguka batagombye kwicana rwose, ntabwo byari ngombwa. Ikindi kandi tuzi igihugu cyabaga gitsinzwe uko iby'Abanyiginya bakoraga: gushahura, kujya kwambika Karinga, kwica bategekaga icyo gihugu n'abahungu babo n'abagira icyo bapfana nabo bose. Uwavuga ibibi by'ibi bitero ntabwo yarangiza. Reka ngarukira aho ngaho, niba ngombwa tuzabigarukaho, ariko ibi ngibi byo kumena amaraso, inkota, inkongi, icumu, gushahura, kwambika Karinga muri uyu mwaka tugezemo 2021, ntabwo ari byo Benzinge yarakwiye kuza kurata ku mugaragaro. Ni ibintu bibi cyane, ntabwo ari ibintu byo kwiratana. Urakoze Padiri, ahubwo ntabwo nari narageze kuri iyo dimension, kuri icyo kintu cyo kumva ko Kayumba Rugema wa Mugani avuga ko ari umuntu
wo mu muryango wo kwa Nyamuhenda. Nyamuhenda ni Nyamuhemba, Nyamuhenda ngira ngo Nyamuhemba wa Kajeje, icyakora ise wa Benzige ntabwo amuvuze, avuze ko ari umwuzukuru wa Nyamuhemba. Ibi bintu rero ni ibintu bibi cyane, uwashaka yavuga ati yerekanye ko akomoka mu nkoramaraso koko, barukaraba nkaba abicanyi ruharwa, ntabwo byari bikwiye. Padiri rero noneho tubwire, urumva uwo mugabo no kwa Nyamuhemba, Nyamuhenda kwa Kajeje, abantu b'abarwanyi bicanye, uzi ko mbese bo baracyari muri bya bindi bya kera byo kuvuga ngo nishe abantu 10 ngo ni ba Mumudende, nishe abantu 20, nibyo yashyize imbere muri icyo kiganiro kirebye yatangira cyo nibyo bashaka. None se Benzingi bundi yego yavutse muri uwo muryango, ariko se we ni muntu ki Benzingi? Ntabwo njya kuvuga ibyo nakuye mu bundi bushakashatsi, reka tubanze turebe muri iki kiganiro tutanavaho tujya kure cyane. Avuze ko yize mu rwunge rw'amashuri groupe scolaire rwa Astrida i Butare. Ese yigeze yibaza impamvu bahigaga ari abana b'Abatutsi gusa? Ibyo yigeze abyibaza mbere yo kubyiratana? Arangije kwiga hariya ngo yabaye i Nyanza hafi y'Ibwami, ubwo agomba kuba yari ahafite akazi. Hanyuma aza kugirwa sushefu wa Kinihira muri shofori ya Kabagari ku Rurembo hafi y'i Nyanza. Yavuga ko yagizwe sushefu akoresha ingingo kugabirwa. Ndamushimiye ko yakoresheje iyo ngingo kugabirwa. Avuga ko bamugabiye, nibyo nabyumvise. Kubera ko kuba sushefu cyangwa shefu cyangwa kuba umumotsi ntabwo kwari ukujya gukorera abo baturage. Wabaga ugabanya umusozi, wabaga ugabiwe, uhawe ararya, ni ukugenda ukica ugakiza. Icya mbere bakorerwaga nicyo bitaga kubaremera. Kubaremera ni ukubaha ibyo bakeneye byose n'ibyo badakeneye, kugeza no ku mwambaro w'imbere. Kubaremera amatungo, kubaremera amasambu, kubaremera amazu, kubaremera ingobyi zo kubahekamo, kubaremera. We n'abagore be bose niba afite urenze umwe, n'abavandimwe be, murumuna wa shefu, murumuna wa sushefu, we wajya gukora ngo atungwe n'ibyo yaruhiye. Iriya nshinga yavuze ati nagabiwe Kinihira, hariya yavuze ukuri. Nabyo sinabitindaho kugira ngo bitadutesha igihe, ariko yavuze kugabirwa, kuremerwa n'ibyo nyine. Uhawe ararya, kugenda akica agakiza, akanyunyuza imitsi ya rubanda, akabakama kugera no ku mata yo mu ihembe, akabacura bufuni na buhoro. Ese yigeze yibaza impamvu hagabirwaga Abatutsi gusa? Sinzi niba yarigeze abibaza mbere yo kuza kwirata ko yagabiwe. Hanyuma rero wambajije uti mu bushakashatsi bwawe umuzi ute? Ntabwo njya kure, ndaguma muri iki kiganiro. Benzinge Bonifasi ntahakana ko yishe Abahutu. Muri iki kiganiro cye ntabwo abihakana pe. Yarabishe rirahoga. Ibyo mbizi no mu yandi masoko no mu bindi bintu nasomye, ndetse aranabifungirwa. Uko abyivugira muri iki kiganiro cye, nta kibi yakoze. Nta kibi yakoze, yishe abantu bashakaga kwica umwami.
iki kinyoma giteye isoni kiruta icya Semuhanuka umuntu w'umusaza nka Benzige atagombye kuvuga. Turaza kukigeraho kuko turagenda tuganira ku bice by'ikiganiro cyabo uko byakurikiranye. Yishe abantu bashatse kwica umwami, nta bisabira imbabazi, nta kibi yakoze rwose. Ni nka birya bavuga ngo bishe interahamwe ngo kandi bibaye ngombwa ngo bakongera. Ni ibintu bibi cyane, ibintu byo gutanga umwanzi. Yaragiye kunyica namutanze ndetse nkuba n'inshuro 10. Iyi ngingo irarambiranye, ntihazagire n'umuntu wongera kuyivuga. Reka ntange ingero zituma mvuga nti iyi mvugo irarambiranye, ntihazagire n'uzongera kuyikoresha. Benshi mu baduteze amatwi bagomba kuba bibuka ko intambara ya kabiri y'isi yatangiye mu kwa 1939, 1939, Hitler yoherereza ingabo ze gutera Polonye kugira ngo bigarurire agace ka Polonye kari gatuwe n'abantu bavuga ikidage kitwa Danzig. Ariko muri 1939 Hitler yaravuze ngo Polonye, babasinzi bo muri Polonye ngo bari bateganije gutera Ubudage, ngo arabimenya noneho arabatanga. Kugira ngo tutabitindaho, ariko kugira ngo ushaka kubisobanukirwa azabyumve kurushaho, azafata ikintu cyitwa Operation Boîte de Sardine. Igitero cyo muri Polonye cya Hitler nuko cyitwaga Operation Boîte de Sardine. Azareba ukuntu Hitler yavuze ngo Polonye yari igiye kumutera, noneho ngo arabatanga, atagiza intambara ya kabiri y'isi yose. Umugabo umwicanyi ruharwa rwose warushije benshi ku isi, Joseph Stalin wategetse Uburusiya, nuko nguku yamaze abantu miliyoni na za miliyoni. Mbese urashaka kuvuga ko kugira ngo ushaka kwica umuntu no kumugira nabi umanza kumubeshyera? Ubanza kumubeshyera ngo nawe yaragiye kukwica. Ibi bintu ntibizongere rwose, ntibizongere. Ndabyibuka ko yabigarutse igihe kirekire ibyo bintu byo kwica umwami, avuga ngo bafashe Sagahutu wenda ubigereho, bavuga ngo bamufatanye plan kwica umwami. Turabigeraho. Mu mateka ya Afurika, umwe mu bakuru b'igihugu bishe abaturage b'igihugu be benshi ni Sékou Touré muri Guinée Conakry. Mubo yishe harimo Diallo Terry, abantu benshi bazi, umunyabanga mukuru wa mbere w'umuryango w'abibumbye. Yagiraga ati abo bose bashaka kunyica n'abatanzi. Iyi ngingo rero imaze kurambirana, nta shingiro ifite. Ejo bundi muri 1987 Blaise Compaoré yica Thomas Sankara n'abafasha be bageze kuri 13. Yaravuze ngo Thomas yashakaga kumwica. Abicanyi babuze ingingo, bashaka kumwica ngo aramutanga. I Burundi muri 1972, kereka umuhutu batabonye, niwe Micombero na Bagaza na Terence Nsanze n'abandi bose nababuyo yabatishe, naho abandi barabishe bavuga ngo iki, ngo bari bagiye gukora kudeta, ngo bari bagiye kubatanga. Ibi rero ntibizongere, ni ibinyoma. Nshobora gutanga n'izindi ngero, n'interahamwe muri 1994 zarabivugaga. Kubona Benzige rero avuga nk'interahamwe cyangwa avuga nk'abandi bicanyi, oya. Utazi ubwenge ashima ubwe. Kubw'amahirwe Abanyarwanda sinjishe,
bazafate ibyo Benzinge na Kayumba Rugema bavuga babigereranye n'ibyo wowe Bwana Gaspard nanjye tumaze igihe tuvuga ku mateka y'u Rwanda kuri radiyo yawe, radiyo Inkingi. Maze ndavuga abanyarwanda nabo bifatire umwanzuro. Ubwo ibyo mvuze kuri Benzinge ni ibyo nkuye mu kiganiro yatanze ubwe, kandi birahagije. Nitubona igihe turajya gushaka ahandi, ariko ibyo yavuze mu kiganiro biteye isoni bihagije. Abanyarwanda nabo n'abandi bose bumvise ikiganiro cye n'abandi bazabyumva nabo bazabigereranye n'ibindi bazi, maze bibonere ukuntu Benzinge na Kayumba Rugema babeshya. Kandi wenda wibwira ko abo babeshya batazabatahura, ariko ni ibinyoma bikabije cyane. Urakoze Padiri, reka nk'ijambo Mushyandi, Yozefu Mushyandi, iwanyu ni hariya aho Rugema yahoze avuga ko ari mu Kabagari. Ese Yozefu Mushyandi, Benzinge wigeze umwumva wowe? Urakoze Gaspard. Njyewe Benzinge ntabwo ari ukumwumva, ahubwo Benzinge ndamuzi kuko yari umutware wanjye, ari surushefu wa Kinihira nk'uko yabyivugiye, ntabeshya. kandi ni nawe wahamaze igihe kirekire koko. Biriya rero Padiri Fortunatus amaze kuvuga ni ukuri kwambaye ubusa. Bwari ubwatsi bwe, Kinihira yari umurima we, hari yaricaga agakiza uko ashaka. Ni igihe cy'ubwami nyine, bunyuze ku basurushefu bikazamuka ku bashefu bikagera ibwami. Byari igihe umwami yicaga agakiza ahereye kubo ahawe n'abasurushefu. Ibyo birumvikana. Ntabwo nari umwana mukuru, nari umwana uciye akenge, kuko nari mfite imyaka igihe ubwicanyi bw'indengakamere bwabaga icyo gihe muri 59. Numvise amagambo yavuzwe na Benzinge, nsanga ntangira gushishira kubera ibyo nari nzi byabaye icyo gihe. Sinzi niba amateka uko yayavuze twayahera imuzi cyangwa twayahera no kuri ubwo bwicanyi, kuko byose mu mateka yavuze nabyo nasanze nayo agoretse. Mu kanya turi bubigereho nabyo. Ariko muri ubwo bwicanyi naguha urugero rwo muri 59, ukuntu yishe umuntu amanutse aho iwe, abanza gutwikira umugabo witwa Ndanga Petero, anyura kwa Mvumba, asanga hinitse amasaka yuzuye ingunguru y'igice, ayakorera umuhungu w'imfura wa Mvumba witwa Ananiya. Baramushorera kuva aho ngaho kugera ku kiliziya hafi nka kilometero. Umuntu ananiwe ageze kuri kiliziya yenda kwikubita hasi, bamukubita icumu
mu byano umuntu yikubita hasi ingunguru imugwa hejuru. Urwo ni urugero naguha niboneye nkiri umwana, kuko Ananiya yitwa Munyantamati. Munyantamati Mu makuru natohoje bamubwiye. Munyantamati akaba yari umuntu witondaga cyane, ni umuntu wari imfura, mbega mu mfura utagira n'ikintu wahorana. Ariko reba urwo rupfu bamwishe. Noneho barakomeza bavuye ku kiliziya, bamaze kuhamutsinda baragenda batwikira utuma abahutu Yohani wari umaze kwakira umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa, kuko amaze kwimikwa muri Nzeri yazengurutse u Rwanda. Icyo gihe aza kumwerekana i Muyunzwe. Utuma abahutu niwe wasomye disikuru yo kwakira umwami. Ariko tariki ya mbere z'ukwa 11 utuma abahutu niwe wabaye wa mbere mu gutwikirwa. Iyo yari inyiturano bashoboraga gukorera umuntu koko wakiriye umwami, wavuze amagambo meza y'amahoro, amagambo y'umuntu nyine ufite uburere, amwifuriza ingoma iganje, amwifuriza amahoro, amwifuriza yuko azagira amahirwe ku ngoma ye. Ubwo bavuye gutwikira utuma babarambutse bajya hakurya, batwikiye Semuhungu Boniface. Abo ni abantu mbega muri ako karere bari bifashije, bari bameze neza. Urwo ni urugero nshatse gutanga. Nasaba yuko Fortunatus yakwikomereza, kuko ibyo avuga ni ukuri kwambaye ubusa. Urakoze. Mbere ko Fortunatus akomeza, reka na telefone Immaculata Mukamugema, ni umukobwa wa utuma abahutu Jean Baptiste uwo nguwo uvuze wasomye disikuru. Yambwiye ati nari umukobwa w'imyaka 7 w'umwana, ati nari nishimiye kubona rwose umwamaza, ati twiga indirimbo yo kugira ngo tumubyinire, ati hanyuma ati turamubyinira, ati data koko niwe wasomye disikuru nk'uko bivuze Mushyandi. Ariko nyuma Benzinge nyine yategekaga iyo sushofuri ngo y'Akabagari, niwe wohereje abantu nyine ngo batwikire uriya utuma abahutu. Mukamugema rero yambwiye ati nari mfite imyaka 7, mfite murumuna wanjye ufite imyaka 5, mfite n'undi murumuna wanjye ufite imyaka 3. Baraje rero ngo inzu barayishumika, utuma abahutu ariruka, nyina ariruka, abana nabo bariruka. Ariko yambwiye ati twaratatanye, nta n'umwe wamenye aho undi yagiye. Ati twara abana turagenda turatongera dusanga ahantu abashumba bari baragiye, ati twicara mu nka tugumamo, ati twabonanye n'ababyeyi bacu hashize iminsi bagiye bararaguzwa. Ibyo rero ndagira ngo mbihamye, mvuge ko Mukamugema yabinsubiriyemo, avuga ati ibyo rwose nabisubiramo. We yongeye haravuga ati Benzinge imyaka agezemo yagombye gusaba imbabazi z'ibintu by'ubugome yakoze, ntabwo ari igihe cyo kongera gusa naho yishongora avuga ngo ko bari bafite imbaraga wenda turi bigereho. Avuga ati ibyo ndacyabyibuka nk'aho ari ejo, ati rwose Benzinge nibiba ngombwa nzamushaka, ati n'abakiriho nzamushaka, ibyo bintu bimwibutse. Reka dukomeze Fortunatus. Mbere yuko wakomeza nakongeraho yuko ikintu gitangaje, ibyo byose byabaye tariki ya mbere Ugushyingo, ari nabwo mu by'Imana hakurya y'iwacu bakubitaga Mbonyumutwa. Ibyo byose byatangiye umunsi umwe. Ntabwo rero byumvikana ukuntu Mbonyumutwa yakubiswe mu by'Imana, noneho iwacu misa irangiye kuri iyo tariki ya mbere Ugushyingo 59, iyo nkongi y'umuriro, ayo macumu n'imihoro, urumva nibo babitangije. Bita ntabwo kuva mu by'Imana kugera iwacu
ni urugendo rw'amasaha hafi 2 ugenda witonze. Ni kure rero, noneho reba kugira ngo Benzinge utuye muri kilometero kuva kuri paruwase kugera aho yari atuye ni kilometero 5. Ahandi aho mbonye umutwari yakubitiwe ni kilometero zigeze kuri 18-20. Kugira ngo ibintu bihere icyarimwe ku isaha imwe umunsi umwe ni ibintu bari barateguye. Nicyo ndashaka kongera. Urakoze. Urakoze. Reka nsubize ijambo padiri. Padiri, kiriya kiganiro cyabaye kirekire, harimo ibibeshyo ngira ngo wagiye ubitohoza ukurikije n'ibyo wari uzi mu mateka. Padiri, murakoze cyane kunsubiza ijambo. Tugarutse gato cyane kuri ibyo Mushayidi nawe n'ibindi twavuze kugeza ubu. Ni Mushyandi. Mushayidi. Urabona ko inyito bahaye ikiganiro ihuje n'ibyo bakoze, ntabwo ihuje n'ibyabaye kuri 28 Mutarama 61. Noneho reka dukomeze rero mvuge ko nababajwe n'ibinyoma bariya bagabo bombi bavuga. Ntabwo nzigera nibagirwa na rimwe umusore w'umugoyi twiganaga mu seminari ku Nyundo yajaga avuga ngo iyo umugabo abuze icyo avuga aricara agasoma inzoga. Iyo umugabo abuze icyo avuga aricara agasoma inzoga. Ibi ngibi byigeze gutuma nandika n'inyandiko yitwa Nanga ibigabo bibeshya, nyitangaho n'ikiganiro kuri radiyo Ijwi rya Rubanda ya Simeon Musengamana. Icyo gihe naramubwiye nti kuvuga ibigabo bibeshya ntabwo ari ukubatuka, ntabwo ari ukubasuzugura, si ukubatinyuka, ariko ibinyoma biri mwa biriya biganiro birakabije. Hari ibintu bimaze kurambirana bitari bikwiye kongera kuvugwa, bitari bikwiye kongera kumvwa, bikarangira rwose tukareba none n'ejo hazaza uburyo twakubaka u Rwanda, ariko hari ibintu bimaze kurambirana bitagombye kongera kuvugwa. Icya mbere, gushyira amakosa ku bandi bose, Ababiligi, abamisiyoneri, cyane cyane bamwe mu bakatolika, ku Bahutu, ku muryango w'abibumbye. Ariko ingoma ya cyamiyo, ingoma y'Abanyiginya, Abatutsi muri rusange, ashwida ni intungane, ni imiseke igoroye, nta kibi bigeze bakora mu mateka y'u Rwanda. Niba hari n'uwo bishe nuko yarakwiye gupfa, ntabwo bamuhoye ubusa, ubwo hari impamvu. Kugeza n'ubu inkotanyi ntizishe, niko Rugema Kayumba aherutse kuvuga. Ibi bintu rero iyo umugabo abuze icyo avuga aricara agasoma inzoga. Ariko ibi ngibi buri wese asuzumye uruhare rwiza yagize mu mateka y'u Rwanda, agasuzuma n'uruhare rubi yabigizemo, kandi abagize urwo ruhare ntibakiriho, tubakomokaho. Wemeye uruhare rwiza abakurambere bawe bagize ni ubuhoro, wemeye uruhare rubi abakurambere bawe bagize ni ubuhoro. Ubwo twaba tubonye umusinge twubakiraho tugakomeza. Ariko gukomeza ushyira ikosa ku bandi bonyine gusa, n'ababakomokaho n'abazabakomokaho, oya, ibyo bintu birarambiranye. Ushaka gukomeza kubivuga ajya amenya ko ababwira nabo bazi gusesengura. Ikindi kinyoma kiri mwa kiriya kiganiro cya Rugema na Benzinge ni ukuvuga ngo ibibazo hagati y'Abahutu, Abatutsi n'Abatwa byazanywe n'Ababiligi.
dufite ibindi bintu dushaka gucukumbura, dufite ibindi bintu dushaka kwiga by'ingirakamaro. Iki ngiki ntihazagire umuntu wongera gutesha abandi igihe avuga ngo ibibazo by'amoko mu Rwanda byazanwe n'Ababiligi. Abatutsi bari mu bindi bihugu bikikije u Rwanda n'Abahutu n'Abatwa. Mbega ntabwo ari byo, nta nubwo nshaka kubitindaho ngo nerekane ko atari Ababiligi bazanye ibyo bibazo. Twaba turi gutandukira kandi twaba turi no guta igihe ababivuga nibyo bashaka, kugira ngo abe ari byo duheramo, tubure igihe cyo kujya kwiga gusuzuma ibindi. Ariko ibi ngibi ntihagire uzongera kubisubira. Ese abantu ba mbere bakolonije u Rwanda ko ari Abadage, kuki batavuga ngo ibyo bibazo byazanywe n'Abadage? Impamvu ni uko ubutegetsi bw'Abadage bwitwaga protectora. Protectora bikava ku nshinga y'Igifaransa protéger. Protéger ni ukurinda, ni ugushingira ikibaba, ni ukuha inkunga, ni ugufasha rwose. Abadage rero bahagarukiye ingoma ya Musinga, yariho irembera itembagara pe. Baraza barongera bamusubiza ububasha bwose. Ibyo ngibyo ngiye gutanga ingero twatinda. Niyo mpamvu batavuga bati Abadage bazanye ibibazo by'amoko. Oya, Abadage bagiriye akamaro ingoma ya Musinga. Ariko Ababiligi bakomereje aho Abadage bari bagejeje. Ababiligi bakoreye ibintu byinshi cyane ingoma ya Musinga, ingoma y'Abanyiginya. Ibyo ndabivuga kubera ko bivuga kenshi nkomoka mu bukunzi. Ubukunzi n'ubusozo ni Ababiligi babyometse ku Rwanda ku ngufu hagati ya 23 na 26. Umwami wacu Ngoga na nyina na Nyirandakunze, umuryango wose wakomokaga kuri Ndagano, barabica barabamara. Mu majyaruguru y'u Rwanda, Bushiru, Bugoyi, mu ntara nyinshi za Ruhengeri, ni Ababiligi boherejeyo abatware b'Abatutsi. Icyo Ababiligi batakoreye iyi ngoma ni igiki? Amashuri, ubukungu, ibiki byose, icyo batabakoreye ni igiki? Igituma aba bantu bavuga ngo ibyo bibazo byazanywe n'Ababiligi ni ikihe? Igihe cyarageze. Kuva intambara ya kabiri yarangira, abajijutse mu Bahutu, amazina yabo yose abantu barayazi, hari n'abandi batazi, batangira kuvuga bati aka karengane ntigashobora gukomeza, aka karengane nikarekera aho ngaho. Noneho Ababiligi b'abakoloni batigeze banga Abatutsi habe na rimwe, batigeze banga ingoma ya cyami, baravuga bati ibi bintu Abahutu bari kuvuga nibyo. Ntabwo bigeze bavuga ngo ingoma ya cyami iveho, ari abo Bahutu ari abo Babiligi. Reka da, ari n'abamisiyoneri, uwo bakunze kuvuga ni Musenyeri Perode, ariko hari n'abandi ba Padiri do Jean Burini n'abandi bose, iyo bavuga abamisiyoneri baba ari abapadiri b'Abahutu n'abamisiyoneri bamwe na bamwe. Ntabwo bigeze banga umwami, baravuze bati aka karengane ntigahagarare. Abantu basangire ubutegetsi, abantu basangire ibyiza byose by'igihugu. Noneho rero ba bandi bari baramenyereye kwikubira baravuga bati aho kugira ngo
dusangire n'abahutu ibyiza byose by'u Rwanda, ahubwo turabica, naho mwebwe ababirigi mutangiye kuvuga ngo akarengane kari kadutunze karangire, reka tubereke, turajya mu muryango w'abibumbye, n'ubundi umuryango w'abibumbye niwo wabaragije u Rwanda, hanyuma rero umuryango w'abibumbye wirukane, twibonere ubwigenge, muri ubwo bwigenge bwacu twice bariya bahutu, hanyuma dukomeze twikubire ibyiza by'u Rwanda. Icyo kintu cy'indagizo yakomeje kugitindaho Padiri, avuga ko ababirigi bari barabaragije u Rwanda, ko u Rwanda rutari urwabo, ngira ngo yagitinzeho cyane. Yagitinze ariko nuko byagenze, babonye isha itamba bata n'urwo bari bambaye. Ntabwo ababirigi bigeze bateranya abanyarwanda. Ndabona Mushyanga ashaka kugira icyo nakuzuza ibyo uvuga nibyo Padiri Fortunatus, ariko ahubwo wewe urahera intambara ya kabiri irangira. Afite byari byarahereye nyuma y'intambara ya mbere mu 1919 muri ya konferanse y'i Versailles, habaye ibyo bita Pacte Briand-Kellogg. Iyo pacte rero yahaga Ububirigi inshingano yo kuyobora, yayihaye Ububirigi manda yo kuyobora u Rwanda n'u Burundi, bukageza u Rwanda n'u Burundi kuri independence. Naho ngaho byahereye mbere y'intambara ya kabiri y'isi. Aho niko nagira ngo nyine revolution contrairement y'ibyo bavugaga, ako nagira ngo nako ngasuriye kuko ni important kukavuga. Ikindi muri intambara ya kabiri y'isi irangiye, iyo Société des Nations yasimbuwe na Loni muri 1945. Noneho Loni rero ishinga Ububirigi sous tutelle, ishyira u Rwanda n'u Burundi sous tutelle y'Ububirigi, kugira ngo bakomeze ya nshingano yo kubugeza kuri independence, ku bwigenge. Biziramo rero, haziramo na 48 Déclaration universelle des droits de l'homme, nibwo bashyiragaho les droits. Ububirigi bugerageza kuzizana no mu Rwanda n'u Burundi. Nibwo 54 bategekaga, Ububirigi bwasabaga umwami Rudahigwa yuko avanaho ibikingi. Rudahigwa arabyemera, aranabitangaza, ahubwo abamwungirije byegera bye birabyanga. Iyo evolution ntabwo rwose bariya mu biganiro byabo bayivuga, ntibigera bayikoraho allusion, ntibigera berekana yuko ababirigi ahubwo bafashije ubutegetsi bwa cyami kugira ngo bugere ku bwigenge. Wakomeza. Ariko Padiri turakomeza, wenda rubigereho, nagira ngo abadukurikira babyumve. Benzinge hari ahantu akomeza kuvuga, iyo avuga ko ababirigi ngo barindagiza u Rwanda, rwarindagiza y'ababirigi. Abashaka kuvuga, arakomeza akavuga ko ababirigi bagomba kugenda ngo bakigenga. Sinzi niba urabigeraho Padiri, ariko ni cya kibazo twagarutseho cy'uko abahutu bashaka demokarasi mbere y'ubwigenge. Icyo kibazo ngira ngo cyabaye ihurizo rikomeye cyane, urakigeraho Padiri, reka wenda no kukivuga. Ariko ni ikibazo gikomeye cyane abantu batajya bumva. Iyo Benzinge avuga ngo ni umwami wagiye kuzamura ngo ibendera ry'u Rwanda muri Loni, burya ntabwo harimo akantu k'akanyuzo atajya asobanura ko hagati ya demokarasi n'ubwigenge impamvu byasaga n'ibibusanya. Turabigeraho, kandi nta nubwo bari bazi politiki mu rwego
Benzinge rwose arabeshya cyane. Ikindi ngira ngo ndangirizeho rero rwose bakiturinde kuvuga ngo ababirigi ngo bafashije abahutu ngo kugira ngo bazagumane nabo u Rwanda rwaba rwigenga rwaba rutigenga. Ibyo bintu ni ibinyoma. Icyo ababirigi bapfuye n'ingoma ya cyami, sinzi ababirigi nta nubwo bayangaga. Iki ingoma ya cyami yahoye ababirigi twakivuze singisubiramo. Kuba rero ibyo bintu byo kuvuga ngo ababirigi bafashije abahutu ngo kugira ngo bagumane nabo, sinjye ubihimbye, biri muri iki gitabo cya Alexis Kagame ku rupapuro rwa 236. Ntabwo mbisomye kubera ko byanditse mu Gifaransa, ariko ni Kagame ubivuga. Un abrégé de l'histoire du Rwanda de 1853 à 1972. Ibyo bintu ni ukubeshya ngo bafashije abahutu ngo kugira ngo bazagumane mu Rwanda. Ntabwo ari byo. Benzinge na Rugema n'abandi batekereza nkabo bazatubwire niba bakunda ingoma ya cyami kurusha uko Kagame Alexis yayikundaga. Ntabwo bimubuza kuvuga ukuri. Bazatubwire niba hari icyiza bakoze kugira ngo iyo ngoma idahirima kurusha ibyo Kagame Alexis yayikoreye, akayigira n'inama z'uko ibintu byagombye kugenda kugira ngo amahoro agaruke mu Rwanda, abahutu nabo bagira uruhare ku byiza by'u Rwanda, mbega u Rwanda rukomeze rutera imbere ruyobowe n'umwami. Nibyo ababirigi bavugaga, nibyo na ziriya mpirimbanyi zavugaga. Ibyo bintu rero byo kujya kuvuga ngo abahutu ngo bafashijwe n'ababirigi ngo kugira ngo bagumane, ibyo ntibizongere. Icya gatatu tugezeho rero, agasuzuguro bavugana iyo bavuga abahutu, iyo bavuga Parmehutu, iyo bavuga Aprosoma. Agasuzuguro kajejeta, akangaka ugira uti bari nk'abantu y'ibisambo rubebe, nyine bagakoresha rya jambo ngo abahutu b'inda nini. Ubundi aba Benzinge, aba Rugema, aba n'undi wose twagombye kuganira rwose tukungurana ibitekerezo, ariko agasuzuguro nk'aka ntabwo gakwiye kuzamo. Parmehutu, Aprosoma, iyo bavugaga aba bantu bagomba kwicwa babitaga Abaprosoma. Abaprosoma ni abantu bose batari muri runari, cyangwa se bakabita Abaparmehutu. Kugeza n'ubu muri 21 hari abantu bavuga ngo Abaparmehutu. Hari n'umupadiri wajyaga wita abandi ngo abapadiri b'Abaparmehutu, ngo kugeza n'ubu aka gasuzuguro kagire karangire.